Ye machi yangiri sati. Ariko munarambira ko Maxime yanze ntarasinye. Inde? Iyo miro nimwe ku munsi we. Miro nimwe yayanze. Ni kimenyimenye kugira ngo yange kugira ngo ubone. Ntabwo twagarutse muri zo transfer. Ngo Makenzi ira Makenzi asinye kwa gatano. Ko turimo kubona ifoto ye. Nese ya Makenzi ari wabonye. Uzi ikintu cyabaye? Makenzi asinye kwa gatano niko kuri ijana ku ijana. Imwe. Arangije arababwira ngo kubera ko mumpaye namwe ntica ntikize. Bundi bari babanje kuba 500,000. Uko niko kuri. Ya kritero 500. Imagana 5 ya installation. 500 ibumi 500 nimo nakubwiza ukuri agari inkuru mbarirano ari kuri Makenzi ubone so 500 ayo mafaranga ntabwo akoze Makenzi yari umukenezi oya fakaso nta cipatanye yese munezero fisto yagiye guhabwa ibyo muri college reste Rukundo Denis fisto abonye byiriza to Rukundo Denis abonye musi abonye shatu za to reste kazungu Rukundo Denis bahaye 10 zirenga anta anta munezero Munezero hawe byiri kazu Makenzi umwe 500 Munezero fiste warangiye wabo musuzu Munezero fiste simfu None se Rukundo Denis wawe Rukundo Denis yawe 20 Rukundo Denis yawe 20 Polisi igeze kumushaka ahubwo polisi imana irayirokora nakina reyo imwirwa nkaho Zabirwa nzo kazu zararokotse uwe sigari 20 nizahiye Ubwo twa Redorest yizipe zari ziyo ngira match ngira match Makenzi yaranyeza dotesante Celeste avuye kwa sanira izi turaje tubigereho aje gufata 3 n'igice hanyuma Makenzi ubwira ngo 500 arayanga Makenzi ayanze arataha nyuma baramamagara bati rero niba utabishaka tujye gufata 500 n'igice fati make cyane yemera inoti imwe ya miliyoni wa gatandatu iranzi yeme miliyoni imwe amafaranga y'u Rwanda Maxime se kama na kumunsi we. Yoga kuri Makenzi na Iranzi. Maxime iyabyanga. Makenzi na Iranzi na makipe bari bafite. Bakeneye kongera bakagaruka kuri yo. Abantu bari bambira ngo Makenzi nabo ko Maxime atarasinya. Makenzi afata icyemezo aga ati kuri Etoile de l'Est. Foste. Ntiyamwa miliyoni 2 cyangwa 3. Foste amafaranga. Foste. Enye. Enye. Ariko uko ashaka ikipe ikomeye nka Rayon Sport akongera anahembwa neza n'umushahara rega. Niturebere ukitoma gusa. Yansporo barere mushara n'etse mushara wabo ni make ni 400 bombi na 3 nita Makenzi ni 400 bayiranze na 3 nita nayo ngayo Makenzi wa 500 Makenzi wa 500 ni gitambara igice cya miliyoni na brassard urumva eh kuba niki kuri Maxime makuru nari mfite nuko ku munsi wejo nararanye inkuru ko yarayumvikanye na equipe Rayon Sport naramuka azubaye Mustafa Nsengi yumva waremera 500 muri leyo eh numushahara 500 ahite yigira leyo kandi umuntu wavuze ngo aramusinyisha ni Prosperi reka Prosperi Kevin uri kumufasha na Boneri na Master na Mustafa sorry na Master ati mugarure eh mugarure numango Maxime ni yanga Mustafa Payet arahita afata gutyo 5 kari make nubwo buryo murerimo gukoramo wa mwana bita Vivence wo muri Gorilla Mose Rukundo Vivence murera amubwiye ngo urasinya imyaka 3 mu myaka 3 uri businye nta rokritema Sarere na 25. Nta kintu na kimwe turi buguhe. Wabyumvise buri yemera ko. Se yayivamo. Kandi yarayivuyemo. Match match mukura yarayikinyirega. Urumva? Byararangiye. Match mukura yarayikinyirega. Match yarayikinyirega. Yagiye masimbuye Vivence rwose. Ngayo ngo kuko bimeze. Ubwo nabo bakinyu uri ya munya Brazil we ntabwo uzayo bamuhaye. Suarez 15. Imyaka 2. Akazajya afata ubwatsi bwa buri kwezi. Ubwo ni nkimwe. Ubwo ni yemeriyo. Ubwo ni nka miliyoni. Kuri munya Brazil ariko we aturutse kure kandi byo nabonye aje gutuma ndimo ndabona umuntu ambwira ko Maxime bitararangira sample ni bado bado ni bado bado niwo muri rayone lakini akikata kuchukua iyi 1M uwo bita Mustafa Nsengi umva arayicukua umuntu utegereje uwabwa amafaranga menshi ni kwizera umukinnyi wirukanwe muri Kiyovu Sport niwe reyo igiye gusinyisha reyo nabyo tubigaruka rayone iranze Jean Claude azajyambara nimero 16 bidasubirwaho confirmed haja 21 yindi yifite ubu he 21 yese ni hari mutwibutse umuntu umuntu yambara 21 nta samwe yambara 23 hari yakunda 21 cya 12 undi yambara 12 ageze 12 yimuye Gilbert kuko Gilbert yaragiye bamusubize nindi yambara 12 nawe yifite ubu ngubu 12 rero nanubwo ratanga nimero nagira atanga nimero iranze 12 kuko gari karimo yaraje yambara 21 kubera ko Gilbert atari kurikura 12 aravuga ati munshurikire mu mpereze 21 siyo sefu yambaraga bamusubize 12 rero urumva aha kuri Rayon Sport Mustafa ntabwo mwemera Mustafa nyine ira uyu ni yanga gusinya Mustafa no kuvuga donc Rayon Sport Mustafa yananiwe police ananirwa peri kazu ugire muravuga nibyo Kiyovu Sport Maxime ntabwo birarangira sample umuntu ni uri bujye muri reyo muvandimwe ni wambara 12
Saddam sinzo yimubwiye sho yarabyanditse ko yarabyanditse muri groupe rwose ko Sekamana yanze gusinya hasinya Iranzi na Mackenzie Sekamana yabyanze amakuru namenyere rero naye nibyo nari ngumva none nesha afata umukinyi Mustafa Sengiyumva wirukanwe na Kiyovu oya toka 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 eh aya makuru nayo yumvise numva tabaho dashoboka Prosperi atangu yarayimo Prosperi kugira ngo byumve nyine yaravuze ngo Rayon Sports ishobora gufata Irambo na Eric wirukanwe na Kiyovu Mustafa yirukanwe muri police aje muri apel mu buryo budasobanutse iramwirukanye ageza muri Kiyovu iramwirukanye uwe niwe Rayon Sports kene dore ukuntu bihagaze nyine situasiyo nyine umuntu yamwe 105 yamwe 105 wewe wambaye umukara nyine nambaye umweru n'umutuku ese umukara ijana ku ijana oya ni umukara niba turanka abacamanza tuvuge ngo Rayon Sports kene Sengiyumva wirutse mu makipe atatu amwirukane nibyo nabwiraga ntabwo byaba umuntu yamwe 105 ikoze yo transfer sibyo Rayon Sports nayo gwa maximum amafaranga ashaka yaba ari paradox nashaka vuba umuntu anije nashaka ntabwo Mustafa Sengiyumva ari ku rwego rwa Rayon Sports Vivens ko agiye gusinya ugorira Vivens tureke Rayon Sports Vivens ya kinaga gorira payete ni umuswa ku buryo muri Rayon tureke Rayon none nazo byarafunda ku mudefanda ariko mudefanda kandi sobanure neza reka kazungu asobanure he gasogi ya Kenis ntabwo yakenera Mustafa Sengiyumva ni yakinamo none sare ku mupira gasogi neza ni wabivuga kazo ya ni wabuga muri gasogi yakina ariko sereyo gasogi yajyana tariye ariko gasogi rushimbaraga gasogi ntiyabanzamo byihore yakina nande se muri gasogi hari za gasogi neza uravuga ko gasogi atayemera ukamujyana ukavuga ngo Rayon ngi mugure naje muri rusura navuga ngo mugure nyandi kugwa makuru ngiye wa makuru cyangwa muri gicumbi muri rusura yakina acyangwa gicumbi zamutse rusuri wa waya cyangwa cyipe zamutse etwara de rest nova baya makuru ndi ruhande mfitira guha haji kuri nova no musaza nova na baje basimburana nova no musaza ari nesa Ari Masudi Juma niba ari umushaka bakiri batashaka kuzamura ubwo namushyiraho X nini ko nuzura yagiye yo kwa Rwasamanza inde Yves Rwigema Saddam ni muto niba ari Masudi umushaka ni produit ya FPR umva niba ari Masudi ya Perse umva Rwigema niba ari Masudi umushaka nuko mushyiraho X nini oya antara vuga ko ushaka kumbwira ngo Rayon Sports yicaye ibone antara vuga ko ari pro nuko afi kibe zidashaka ni Kevin ni master na Boneri barimo gufasha Mustafa kugira ngo babyumvise na Prosper yarabyemeye none no wa arakubwira ngo ngiye wese nyisa ndayafata